bavandimwe, turanezerewe kandi dushimiye Imana iduhaye umugisha wo guterana gutya kuri iri teraniro ry'umunsi mukuru w'amashami. Tubahaye rero ikaze mwebwe mwese abakristo ba paruwase Kanombe ndetse n'abandi bashobora gukurikirana iteraniro ryo kuri uyu munsi mukuru w'amashami mwateguriwe na Epr paruwase Kanombe. Bene data, twakire indamutso y'umwami. Nimugire ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese, se w'umwami wacu Yesu Kristo, umucyo nyakuri utuvira uvuye mu ijuru. Amen. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana ikomeye, Mana nkuru, Mana nziza, uyu mwanya turagushimye cyane, turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza kwawe kwiza, tugushimiye urukundo rwawe nyakubahwa. Mana wagize neza kubana natwe, uraturinda, none uratwemereye kugira ngo twongere duterane kuri uyu munsi w'amashami, umunsi mwiza, umunsi mukuru, umunsi umwana wawe Yesu Kristo yaratangiye urugendo amanuka yaravuye mu ijuru akaza mu isi kugira ngo aze kuducungura mwami. Ni umunsi mwiza rero, munsi yagiye ku cyana cy'indogobe, abantu basasa imyenda mu nzira, abandi bafata imikindo mu nzira, baravuga ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Natwe turagushimye ko waje mu izina ry'Uwiteka Imana yacu kugira ngo uducungurire ubugingo, duhinduke abana be by'ukuri, izina ryawe niryubahwe. Turakuraritse rero ngo iri teraniro uribonekemo mwami Imana, umwuka wera w'Imana arigaragaremo, umwuka wera w'Imana agenda mu mitima y'abantu, kandi twebwe twese icyo twifuza Mana ni ugufashwa nawe, ni ukugira ngo imitima y'abantu bawe yongere ihindukirire kuri wowe, twongere tubone ubutware bwawe, twongere tubone ubushobozi bwawe, twongere tubone imbaraga zawe, aho buri muntu wese ari mu muryango we, aho buri muntu wese ari mu kazi. Mwami Imana Data wa twese uri mu ijuru, ndakwingize ngo reka buri muntu wese afashwe uyu munsi wa none, komeze kuzirikana intsinzi yawe, komeze kuzirikana gukora kwawe nyakubaha Imana. Reka uyu munsi umuntu wese aho ari hose afashwe yibuka ineza yawe, tugira umunsi ku wundi. Urakoze rero ngaho bana natwe, udufashe kuva dutangiye itano kugera dushoje, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, urakoze. Amen. Reka dusingize izina ry'Imana dusoma Zaburi y'Ijana-na-17. Mwamahanga yose mwe nimushime Uwiteka, mwamoko yose mwe nimumuhimbarize, kuko imbabazi atugirira ari nyinshi, kandi umurava w'Uwiteka uhoraho iteka ryose. Alleluya. Igiteye ubwoba cyane ijoro
mureke twumvire hamwe icyo Imana idutegeka kuri uyu munsi. Itegeko ry'Imana turarisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 2 umurongo wa 5 hanyuma tugeze ku murongo wa 11. Urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 2 dusome duhere ku murongo wa 5 tugeze ku murongo wa 11. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi, araganduka, ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi. Kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Nyagasani Imana, uduha imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo twumvire amategeko yawe. Amen. Dusenge dusaba Imana kutubabarira ibyaha. Mwami Imana Data wa twese mwiza, ni wewe wenyine watwigishije ko ibyo twakora byose tudafite urukundo ntacyo bimaze. Uyu mwanya turakwinginze Data wa twese kugira ngo twoherereze Umwuka wawe Wera adutsindishirize, maze turangwe n'urukundo aho turi hose, tubashije gukiranuka. Mwami Imana, dukore iby'abana b'umucyo basabwa, twicisha bugufi, dufatira urugero ku mwana wawe Yesu Kristo, wabonye yuko akwiriye kuducungura maze akaganduka agaca bugufi, kugira ngo Data wa twese duhabwe kwitwa abana bawe kandi tuzahabwe ubugingo buhoraho. Twuhagire gukiranirwa kose kandi utubabarire ibyo twagucumuyeho byose, mu izina rya Yesu Kristo Umwami n'Umukiza wacu dusenze twizeye. Amen. Amaraso y'Umucunguzi niyo soko yoza abanduye, niyo yeza abanyabyaha de bakabonera rwose. Ndaguhimbariza Mucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye. Bene Data, iyo twicujije ibyaha tukiyemeza kubizinukwa, Imana itugirira imbabazi abihannye ibyaha twese. Kubera urukundo Imana yacu dufitiye, idukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo dutsindishirizwa n'ubuntu bwayo, ngo duhereko tube abaragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Amen.
gusenga twitegura kumva ubutumwa bwiza, kandi dusaba kugira ngo imitima y'ubwoko bw'Imana ibashe nayo kwitegura kumva icyo Imana yaduteguriye uyu munsi. Reka dusenge. Mwami wacu Yesu Kristo, turagushimye kubw'uyu mwanya mwiza waduhaye, turagushimye kubw'uyu munsi mwiza w'amashami duteraniye imbere y'ubwiza bwawe. Turagusabye Data mwiza kugira ngo imitima y'ubwoko bwawe iteraniye aha hantu yongere guhembuka, kandi Mwami Imana ubwo twiteguye kumva ijambo ryawe, turagusabye kugira ngo Mwuka wawe wera aze abe muri twe, aganze kandi akureho ikintu icyo ari cyo cyose cyashaka kurogoya umugambi wawe ku bwoko bwawe. Turasenze kugira ngo wiheshe icyubahiro kandi wigaragaze. Mwami Imana, izina ryawe nirishyirwe ejuru. Nugiye kuvuga ijambo ryawe, Mwami, turamusengeye kugira ngo ntaba ari we ahubwo aba ari wowe ukorera muri we, kugira ngo icyo yateguye kubwira ubwoko bwawe uyu munsi, Mwami Imana, ukimushyiremo neza, kandi Umwuka wawe wera amuyobore muri byose. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Turasoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko, igice cya 11, umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 11. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Hetifagi n'i Betaniya ku musozi wa Elayono. Atuma babiri mu bigishwa be, arababwira ati, mujye mu kirorero kiri imbere yanyu. Mukihagera uwo mwanya muri bubone icyana cy'indogobe kiziritse, kitigeze giheka umuntu. Mukiziture mukizane. Kandi nihagira umuntu ubabaza ati, niki gitumye mukora mutyo, mumubwire muti, databuja niwe ugishaka. Nuko uwo mwanya aracyohereza hano. Baragenda basanga icyana cy'indogobe kiziritse ku irembo ku nzira, barakizitura. Bamwe mu bari bahagaze aho barabaza bati, niki gitumye muzitura icyana cy'indogobe? Nabo baramusubiza, nabo babasubiza nk'uko Yesu yababwiye. Barabemerera. Bashorera icyana cy'indogobe, bakigeza aho Yesu ari, bakiteguraho imyenda yabo, akicaraho. Benshi basasa imyenda yabo mu nzira, abandi baca amashami y'ibiti nayo bayasasa mu nzira. Abamushagaye bararangurura bati, Hoziyana, hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Hahirwa n'ubwami buje ari bwo bwami bwa sogokuruza Dawidi. Hoziyana ahasumba hose. Agera i Yerusalemu, yinjira mu rusengero, amaze kuraranganya amaso ngo arebe byose, arasohoka. Maze kuko bwari bugorobye, ajya i Betaniya, ajyana nabo 12. Bavandimwe bene data, mwakira ijambo ry'Imana. Bene data, kuri iki cyumweru cy'umunsi mukuru w'amashami, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nitwa Pasiteri Angelique Mukankumburwa, umupasiteri mu itorero Presbyterienne mu Rwanda, nkorera umurimo w'Imana muri paruwase ya Kanombe. Ndabakiriye mwebwe mwese, abakristo ba paruwase yacu, abashuti zacu badukurikiye bari hirya no hino, mwese mbahaye ikaze na karibu. Mwebwe mugiye gukurikirana iri teraniro online, abantu bari mu miryango iwabo, kubera icyorezo cyugarije isi yacu ndetse cyageze no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, icyorezo cya coronavirus. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubarinda. Yakoze mwene data kudusomera ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko, igice cya 11, umurongo wa 11 kugeza ku murongo
guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Bavandimwe, Mashami ni umunsi mukuru w'itorero ubanziriza Pasika, ubanziriza izuka ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ni umunsi uba mu minsi 5 ibanziriza umunsi wa gatanu wera, aho twibuka urupfu ndetse no kubabazwa by'umukiza wacu Yesu Kristo. Bavandimwe, iyi mashami yo muri uyu mwaka wa 2029 tuyijihije mu gihe isi yugarijwe n'icyorezo cya coronavirus, aho kiri gutwara ubuzima bwa benshi ndetse n'abandi bakaba bafite ubwoba kubera ingaruka kiri gutera mu mibereho y'abantu. Ni umwanya nk'itorero nk'abakristu dukwiriye guhagarara neza tugasenga Imana ikadukiza iki cyorezo. Kuri Mashami nk'abakristu twibuka igihe Yesu Kristo yafataga urugendo ajya i Yerusalemu mu gihe cya Pasika y'Abayuda, aho bahuriraga i Yerusalemu bashimira Imana, bazirikana ugucungurwa kwabo, Imana ibakura mu gihugu cya Egiputa mu buretwa. Yesu yagiye i Yerusalemu kugira ngo asohoze umurimo yari yaratumwe na se wo gucungura abantu. Ibyagombaga kumubaho byose yari abizi, yari abisobanukiwe, ndetse yari yaranabihishuriye abigishwa be ko umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa, akicwa, agahambwa, ndetse ku munsi wa gatatu akazuka. Muri iki gihe cyangwa muri icyo gihe i Yerusalemu Abayuda bari benshi, bari urujya n'uruza, kuko babanzaga kugera i Yerusalemu mbereho ya Pasika, bakabanza kwihana kugira ngo baze kwizihiza Pasika bafitanye ubusabane n'Imana. Muri ibyo bihe nubwo bari barimo bitegura uwo munsi mukuru wabo wa Pasika, Pasika y'Abayuda, abatambyi bakuru ndetse n'abafarisayo bo bari barimo gushakisha Yesu Kristo kugira ngo bamugirire nabi, nk'uko tubibona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana igice cya 11, iyo dusomye umurongo wa 55 kugeza ku murongo wa 57. Ariko Yesu yakomeje umugambi kugira ngo asohoze umugambi cyangwa se inshingano yo kugira ngo acungure umwana w'umuntu. Nubwo ibihe byari bimeze gutyo, Bibiliya igaragaza ko Yesu yinjiye i Yerusalemu yarashagawe n'abantu benshi kubera ko yari amaze iminsi akoze ibitangaza bikomeye. Bamwe rero bari baje bamukurikiye. Bimwe muri ibyo bitangaza, yari amaze iminsi azuye Lazaro. Ibyo bituma abantu benshi bamukurikira. Yari amaze iminsi mike ahagije abantu 5,000. Ibyo nabyo bigatuma bamwe bamukurikira bavuga ati ahari azatugaburira. Kandi Abayuda nabo bari bamaze kwinubira ingoma y'Abaroma, bari bategereje ubwami bushya bw'amahoro. Ibyo byose nibyo byatumye Yesu yakirwa neza kandi ashagawe, kuko abantu hari icyo bari bamutegerejeho. Hari bimwe mu byo Yesu Kristo yagaragaje kugira ngo yinjire i Yerusalemu asohoze umugambi wo gukiza umuntu. Kuri iyi mashami ndagira ngo bavandimwe twibukiranye ibyo yagaragaje. Yesu yatumye abigishwa be icyana cy'indogobe kikiri gito kandi cyari kiziritse kugira ngo akigendereho kugira ngo agere i Yerusalemu. Bene data, kuri uyu munsi wa Mashami turakwiye kuzirikana neza ko turi abo Yesu akeneye kugira ngo umurimo ukorwe neza, kugira ngo umurimo w'Imana, kugira ngo umurimo wo kuvuga ubutumwa, kugira ngo umurimo wo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza bubohora, butanga umudendezo muri Kristo Yesu ukorwe. Yesu akeneye kugira ngo adukoreshe, ni twebwe akeneye. Yesu yasabye abigishwa be kuzana icyana cy'indogobe, kandi ahita bereka ko hari imbogamizi bashobora guhura nazo. Niko kubabaza, ababwira ibyo bari buze kubabaza. Arababwira ngo hari ushobora kubabaza ngo icyo cyana murakijyana he? Ababwira uko baza gusubiza ko ari we wenyine, ko ari we ubwe ugikeneye. Bene data, kugira ngo umugambi w'Imana usohore, umurimo wa Yesu Kristo, umurimo w'Imana ukorwe, turasabwa kumvira icyo ijambo ry'Imana rivuga, twarangiza tugashyira mu bikorwa icyo ridusaba. Yesu kugira ngo agere i Yerusalemu yifashishije abigishwa be, barumvira kandi bavugisha ukuri kw'ibyo yababwiye. Muri iki gihe bavandimwe, bimwe mu bituma umurimo w'Imana udakorwa, abantu batakira Yesu Kristo, abantu batakira agakiza, ntabwo abantu bakivugisha ukuri, ntabwo abantu bemera kuba bari bo.
bamwe mu bakristu ntabwo bumvira ntibagaragara nk'abakristo. Ibyo bigatuma bivuguruza ubutumwa bavuga, ubutumwa abaririmbyi baririmba, ubutumwa abantu batambutsa, bukavuguruzwa n'imibereho yabo, bukavuguruzwa n'ibyo bakora. Ibyo bigatuma abantu bamwe bibabera inzitizi yo kwakira Yesu Kristo. Ariko abigishwa bemeye gutumwa ndetse bashyira mu bikorwa ibyo umwami wacu Yesu Kristo yari yabategetse, bashyira mu bikorwa ibyo yababwiye. Mbese mwene data ukurikiranye ubu butumwa kuri iyi mashami, inshingano wahawe uri kuzishyira mu bikorwa ute? Ese uri kuzana abantu kuri Kristo? Ese uri kubohora ababoshywe n'ibyaha? Yesu we yabasabye kuzana icyana cy'indogobe. Muri ubu butumwa turakomeza kuzirikana cyane iyi ntego itubwira ngo kwakira ubuzima n'ibihe bishya tubonera muri Yesu Kristo. Yesu aradukeneye ngo tube abakozi be, adukoreshe mu kugeza ku butumwa ku bantu batarabumenya. Kuba umukozi no gukoreshwa nawe ni ukubanza nawe ugahinduka, ni ukubanza nawe ugatera intambwe, ni ukubanza ukakira ubuzima bushya n'ibihe bishya bubonerwa muri Yesu Kristo. Iki cyana cy'indogobe cyari kiziritse, cyari kiboshye. Yesu yabasabye kukibohora kugira ngo bavandimwe dukorere Imana. Twebwe twese turasabwa kubanza kugira umudendezo ubonerwa muri Yesu Kristo. Turasabwa kubanza kwakira ubu buzima, turasabwa kubanza kwakira ibi bihe bishya bibonerwa muri Yesu Kristo, hanyuma tukabona gukora umurimo w'Imana. Kuko iyo tumaze kubyakira tuba tumaze kubohorwa. Iyo tumaze kubohorwa tugenda tubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Ntabwo twakorera Imana dufite ibyo tukiziritseho. Ibyo twiziritseho ubwacu bidutwaza igitugu. Harimo ubwenge, bamwe bagatwazwa igitugu n'ubwenge bwabo, bagatwazwa igitugu n'imbaraga, bagatwazwa igitugu n'amateka y'ubuzima banyuzemo. Ibyo byose bakabishingiraho. Abandi bagatwarwa igitugu n'icyubahiro cyabo cyangwa se icyubahiro cyacu. Icyubahiro kigomba guhabwa Imana yonyine, nkuko Yohani Karuvini yabivuze, umwe mu bavuguruye itorero, ashimangira ko ibyo dukora byose, imibereho yacu ya buri munsi yakwiye kuba ari ihesha Imana icyubahiro. Icyubahiro cy'Imana gikwiye kugaragara mu byo tuvuga, mu byo dukora, ndetse no mu mibanire yacu n'abandi. Abandi kandi bafite ibibatwaza igitugu, amafaranga ndetse n'ibindi. Ibi byose tugomba kubibohokaho, tukemerera umwami wacu Yesu Kristo akatubohora ibyo bintu bituziritse, ibyo bidutwaza igitugu, maze Yesu akadukoresha, bityo tugasohoza inshingano duha, aho avuga ngo duhindurire abantu kuba bigishwa be mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice cya 28 umurongo wa 16 kugeza ku wa 28. Yesu araduha inshingano yo guhindura abantu kuba bigishwa be. Hari naho abakristo ubwabo uko babayeho bituma biba imbogamizi zo gutwara ubutumwa ku batarizera, bitewe n'ubwibone, bitewe no kwishyira hejuru, bitewe no kwihimbaza, ndetse bigaterwa no kwironda. Umuhanga witwa Peter Wagner yaravuze ngo hari igihe abakristo bubaka umubano hagati yabo uwo kwironda umeze nk'umutamenwa, ku buryo nta muntu utarizera washobora kumena uwo mutamenwa ngo ashobore gusabana nabo. Ari byo yise mu rurimi rw'Ikigiriki koinonitis. Ibyo bigatuma ubutumwa bafite butagera ku bandi. Uyu munsi tugomba kuva kuri ibyo bintu byose bidutwaza igitugu kugira ngo Yesu Kristo atugeze ku yindi ntera yo kumukorera no kumuhesha icyubahiro. Haleluya. Yesu yinjira i Yerusalemu, we ubwe yagaragaje ko ari umwami uciye bugufi kandi w'amahoro, kuko abandi bami bose bagenderaga ku mafarashi, wahitamo kugenda n'indogobe, itungo riciriritse kandi ribana n'abantu. Ibyo kuri iyi mashami biraduhamiriza ko nk'abakristo dukwiye guca bugufi nka Yesu Kristo, tukabana n'abantu bose amahoro mu busabane ndetse na bagenzi bacu no mu busabane bwacu n'Imana. Abayuda bahamije ko Yesu Kristo ari umwami bakeneye. Mu buryo babihamirishije harimo gutanga igihe cyabo. Batanga igihe cyabo, baramushagara, batanga imitungo yabo, basasa imyambaro, bashaka amababi y'imikindo byari bigoye no kuyibona. Babigaragaje babyatura,
aho bose bavugiraga rimwe bati hozana. Hozana ni ijambo ry'igiheburayo risobanura ngo mwami dukize, tugirire neza, dutabare, dukize. Baravuga ngo hozana, bashaka kuvuga ngo Imana ibatabare ibakize ingoma y'Abaroma, Imana ibatabare ibakize ubwoba, ibakize ibibazo bibugarije. Bashakaga ubuzima bushya, bashakaga ubuzima n'ibihe bishya mu mateka yabo, ibihe by'umudendezo, kandi nta handi byabonerwaga, nta n'ahandi bibonerwa uretse muri Yesu Kristo. Bavandimwe, kuri uyu munsi wa Mashami hari ibyo Yesu Kristo yagukiza, hari ibigutwaza igitugu, hari ibituma utayihesha icyubahiro. Ku rundi ruhande hari uburwayi, hari ubukene, hari gusuzugurwa, hari ukwiciraho iteka. Ariko uyu munsi Yesu arakubwira ngo yagukiza, nkuko bano bayuda babihambije bakavuga ngo Yesu dukize. Nawe uyu munsi uvuge ngo Yesu dukize. Yesu arashaka kurema ubuzima n'imibereho mishya muri wowe. Yesu arashaka kukuremera amateka mashya. Yesu arashaka kukuremera ibihe binezeza kandi bimuhesha ubuzima, biguhesha ubuzima bwiza, ubuzima bunezerewe kandi bihesha Imana icyubahiro. Arashaka kukuzitura ku ngoyi ituma hari ibyo utageraho mu buzima bwawe. Hari ibyo wari wiringiye wumva byagukiza bikakuvana mu bibazo urimo, ariko nta gisubizo kindi naguha, nta n'icyo wabona uretse kwemerera Yesu Kristo akaba ari we ugukiza. Nawe ukavuga uti hozana mwami nkiza. Yesu areme ubuzima bushya, areme amateka mashya muri wowe. Reka Yesu akureho imbogamizi zose wari wishingikirijeho byatumaga Imana yawe idahabwa icyubahiro, byatumaga Imana idashyirwa hejuru muri wowe ndetse no mu bandi. Mwene data, kuri iyi Mashami ndakwifuriza ko wakwemerera Yesu Kristo, wakwemerera Imana ikayobora ubuzima bwawe. Ndakwifuriza ko ibyo Imana yaguhaye wabikoresha mu buryo izina ryayo rikomeza guhabwa icyubahiro kandi bikagira imbaraga guhindura imibanire yawe ndetse n'iy'abagenzi bacu ndetse n'iy'abagenzi bawe mubana umunsi ku munsi kubwo guha Imana icyubahiro. Muri iki gihe ubuzima buragoye, ubuzima buraruhije, ariko Yesu reka yinjire iwawe, reka yinjire iwawe, reka umukingurire umutima wawe, umukingurire ubutunzi bwawe, umukingurire mu kazi kawe, umukingurire mu burwayi bwawe, umukingurire mu bukene bwawe, umukingurire mu mibanire yawe n'abandi, kugira ngo asohoze umugambi we ku buzima bwawe. Nakomeze gusingirwa, nakomeze guhabwa icyubahiro, nakomeze kuyobora ubuzima bwacu uhereye none, ubugingo n'ubuzima byose bibonerwa muri Yesu Kristo, kandi twakire neza ibihe bidashira, ibihe by'umunezero tubonera muri Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Amen. Dusenge Imana. Mana nziza, Mana y'imbabazi, Mana ikiranuka, Mana ifite ubutware n'ubushobozi, turagushimye cyane kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ko wakomeje kubana natwe, tugushimiye mwami Imana yacu ijambo ryawe ritwibutsa neza ko kwakira ubuzima n'ibihe bishya nta handi hantu dushobora kubikura uretse kubibonera muri Yesu Kristo. Rero uru rugendo yakoze agiye Yerusalemu, ajya gutangira igihe cyo kubabazwa kugira ngo aducungure. Mwami Imana yacu turakwinginze kugira ngo iyi Mashami ibe iyo guhindura ubuzima bwacu. Mwami utwemerere kuri iyi Mashami, Data wa twese mwiza, twakira ibihe bishya, kandi Data wa twese twakira ubuzima bwuzuye tubonera muri Yesu Kristo. Bana natwe kandi umuntu wese ukomeza kumugirira neza mu rwe ruhande, mu izina rya Yesu Kristo. Ugenderera abari hirya no hino, ugenderera abafite ibibazo bitandukanye. Mwami Imana yacu ubabohore, Data wa twese mwiza. Niwe wabohora umuntu ku ngo yariho yose yatuma izina ryawe ridahabwa icyubahiro. Mana turasenze, turagutumiye kugira ngo ube muri buri muryango muri iki gihe isi yugarijwe n'akaga. Natwe turasabye ngo mwami udukize, kandi Data wa twese mwiza udukirize igihugu, ukize Abanyarwanda, ukize abatuye isi bose, kugira ngo mwami Imana yacu natwe dugaragaze icyubahiro cyawe, turusheho kugenda tuvuga ineza yawe, duhamya yuko ubuzima bushya bubonerwa muri wowe. Urakoze Nyagasani, umugisha umuntu wese wumva rino jambo, kandi Data wa twese mwiza umwigishe, umwubake mu izina rya Yesu. Umuntu wese umushoboze kwakira ibihe bishya bibonerwa muri Yesu Kristo, umuntu wese umushoboze kwakira ubuzima bubonerwa muri Yesu Kristo, umuntu wese umushoboze gukora icyo agomba gukora ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Data ngaho urakoze, bana natwe dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu.
reka dufatanye duhamye kwizera kwacu. Nizeye Imana Data wa twese ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Nizeye na Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege, umwami wacu wasamwe kubw'umwuka wera, abyarwa n'umwari Mariya, yababajwe ku ngoma ya Ponsiyo Pilato, yarabambwe, arapfa, arahambwa, amanuka ikuzimu, ku munsi wa gatatu azuka mu bapfuye, azamuka mu ijuru, yicaye iburyo bw'Imana se ushobora byose, niho azava aje gucira imanza abazima n'abapfuye. Nizeye umwuka wera, ndemera itorero ryera ry'abakristu bose n'ihuriro ry'abera, no kubabarirwa ibyaha no kuzuka kw'imibiri n'ubugingo budashira. Amen. Twumve ibirangwa kuri uyu munsi w'amashami mu rwego rwo gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus cyugarije isi ndetse cyageze no mu gihugu cyacu. Turakomeza gukangurira abakristo ndetse n'abanyarwanda muri rusange ko bakomeza kuguma mu ngo zabo no kureka ingendo zitari ngombwa ndetse n'andi mabwiriza yose twahawe n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Turongera kandi kwibutsa abakristo ko uyu munsi ari umunsi mwiza mukuru w'amashami nk'uko twabyumvise mu ijambo ry'Imana tumaze kumva. Turabinginga rero kugira ngo mukomeze kuba muri uwo munezero wo gukomeza kwitegura gucungurwa kwacu twahawe n'umukiza wacu Yesu Kristo. Turongera kandi kwibutsa abakristo ndetse n'abanyarwanda muri rusange ko icyumweru gitaha ari icyumweru cyera, kandi kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu tukazaba turi muri uwo mwanya wo kwibuka gucungurwa kwacu ndetse kwari kwegereje kugera. Turabibutsa kandi ko ku wa gatanu ari umunsi wa gatanu wera. Ni umunsi twibuka ubwo Kristo yabambwaga ku musaraba agapfa urupfu rubi rwatuzaniye gucungurwa kwacu. Bakristo bavandimwe, uwo munsi tuzabe hamwe mu mitima yacu kandi dusengere hamwe dushima Imana yuko yemeye yuko umwana wayo Yesu Kristo apfa kubw'ibyaha byacu. Turabibutsa kandi nk'uko bisanzwe tumaze kwimenyera, u Rwanda ku nshuro ya 26 tuzaba twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Umunsi rero wo gutangira iki gikorwa uzaba ku itariki 7, azaba ari kuwa 2. Nk'uko rero tubizi muri iki gihe cya none twugarijwe n'icyorezo cya coronavirus, igihugu cyacu ndetse n'ubuyobozi muri rusange bwasanze icyo gikorwa kizabera mu ngo zacu, tugakurikirana igikorwa kuri za televiziyo ndetse n'amaradiyo nk'uko byateguwe. Dukomeze kwibuka rero twiyubaka. Hanyuma icyumweru gitaha ni umunsi mwiza wa Pasika wo gucungurwa kwacu. Turasaba itorero ry'Imana, abakristo ba paruwasi yacu ndetse n'aba Epr muri rusange ndetse n'abanyarwanda bose gutegura imitima yacu twitegura umunsi mukuru wa Pasika, twibuka uko twacunguwe, twibuka izuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Bene data, dukomeze kuba hamwe mu mitima kandi dukomeze gusenga kugira ngo iyi minsi izabe iminsi yo kongera kutwubaka no kongera gutekereza gucungurwa kwacu. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeze kwihangana muri iki gihe gikomeye ubwo turimo kuguma mu ngo twirinda kugira ngo iki cyorezo cya coronavirus kitagira umwe mu bacu cyahitana, kuko nkuko twabibwiwe n'ubuyobozi bwacu kwirinda cyane no kuguma mu ngo no kubahiriza andi mabwiriza yashyizweho. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane kutugezaho amatangazo, kandi nibyo koko tugiye guhera ku wa mbere. Ejo ni icyumweru, tuzatangira icyumweru cyera. Amasomo rero ya buri munsi n'ubundi tuzadukomeza tuyahane ku mbuga nkoranyambaga kandi tuyasomera mu miryango iwacu. Kambasabe rero
dufatanye gusenga Imana hanyuma tuze kwisabira umugisha w'Imana. Nyagasani data wa twese urebana ubuntu n'imbabazi abari mu isi yose, Mwami Imana yacu ni wowe wenyine washatse gutuma abantu ku bandi ngo bamenyeshe inzira y'agakiza kawe. Turakwinginze data wa twese mwiza, data wera w'imbabazi, wakire amashimwe tugushimira ko wabanye natwe kuva dutangira iteraniro ndetse tukaba tugeze ku mwanya wo kurisoza. Izina ryawe nirishimwe. Tugushimiye gahunda zose zabonetse muri iteraniro wabanye natwe. Mana, turi imbere y'ubwiza bwawe data wa twese mwiza, jambo ryawe riratubwira ngo tukwikoreza amaganya yacu kore wita kuri twebwe. Kandi Mwami Imana yacu, umwana wawe Yesu Kristo ageze i Yerusalemu, data wa twese mwiza, ngo yasanze abayuda bari bafite agahinda n'intimba by'ingoma y'Abaroma. Natwe muri iyi minsi ya none data wa twese, abantu bafite ibibazo, bafite ibintu bitandukanye bibaruhije, bafite ibintu bibaremereye. Mwami Imana yacu, ibyo bigatuma ubwami bwawe, bigatuma icyubahiro cyawe utagihabwa nk'uko bikwiriye, kubera kwiheba no kwiganyira. Niyo mpamvu natwe tuje imbere y'ubwiza bwawe, turasengera data wa twese mwiza isi yose, Mwami Imana yacu, kugira ngo ukomeze kuduhagararaho. Kandi Mwami Imana, tuzikanye igihugu cyacu cy'u Rwanda kubw'iki cyorezo cya coronavirus cyugarije kikagera mu gihugu cyacu, kimaze gutwara ubuzima bwa benshi hirya no hino. Mana, turasenze dusaba kugira ngo urambure ikiganza cyawe gikiza. Wakoraga imirimo n'ibitangaza, ijambo ryawe rirabihamya, kandi n'uyu munsi uracyabikora, ntago tubishidikanyaho. Niyo mpamvu dusengeye Mwami Imana yacu abantu bose bamaze kwandura iki cyorezo, kugira ngo baramburire ikiganza cyo gukira, bazatere bashime izina ryawe Mwami. Mwana data wa twese, nyemerera dusengere Mwami Imana yacu abamaze kubura ababo kubw'iki cyorezo, kugira ngo bahumurize, ubihanganishe mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Dusengeye data wa twese mwiza igihugu cyacu ku ngamba zafashwe mu izina rya Yesu. Turagushimira ko waduhaye ubuyobozi bwiza buduhitiramo ibyiza. Niyo mpamvu dusenze dusaba Mwami Imana yacu ngo ugumane natwe, uhabane natwe, ugendane natwe, udukize mu izina rya Yesu Kristo. Urengera abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Kandi Mwami Imana yacu data wa twese mwiza, komeza kugenderera ubuyobozi, wereke Mwami Imana yacu ibindi bintu twakora bigatuma data wa twese iki cyorezo gishira. Nk'umugisha abaganga bari kwita ku barwayi, izina rya Yesu Kristo, ubahe Mwami Imana yacu ubuzima buzima, kandi ubarinde rwose Kristo. Amaraso ya Yesu Kristo abazenguruke mu izina rya Yesu. Ubakoreshe data wa twese mwiza, kugira ngo abantu bakire bashime izina ryawe. Urakoze Nyagasani. Rinda buri wese mu muryango we, abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, mwamugenderera imitima yabo ubahagakiza. Abafite Mwami Imana yacu ibibazo bitandukanye kutagira icyo kurya, uri data wa twese mwiza, kandi ubere mwiza bagutegereje bose. Mana, turabasengeye, kandi ni nako dusengeye n'abanyarwanda bose, abafite Mwami Imana yacu ibyo bafite, ubaho umutima wo gufasha abandi, kugira ngo data wa twese mwiza twese tuzasohoke muri iki cyorezo dushima izina ryawe. Urakoze Mwami Imana yacu. Reka iyi mashami tubere iyo guhindura, reka iyi mashami tubere yo guhindura ibikorwa byacu, yo guhindura imibereho yacu. Reka iyi mashami uhindura ubuzima bwacu, uhindura ibikorwa byacu, kandi umwigisha wawe Mwami Imana yacu ukomeze kutugendaho umunsi ku munsi. Urakoze data wa twese. Iki cyumweru tugiye kwinjiramo, aho tuzirikana Mwami Imana yacu urugendo rw'umubabaro Yesu Kristo yagize kugira ngo aducungure. Uzabane natwe mu miryango iwacu, uturinde, kandi twebwe twese tuzagubwe neza. Urakoze Mwami, kandi twizeye neza kuri mu ruhande rwacu. Ngaho reka Mwami ukomeze kutugirira neza no kuganza. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, icyo ushaka kibe mu isi uko kibaho mu ijuru. Duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, tubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe turabitugirira, ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose, amen. Twisabire umugisha w'Imana. Amahoro y'Imana aruta uko yamenywa n'abantu bose, arinde imibiri yanyu, imitima yanyu n'ubwenge bwanyu, abirindire mu mwana wayo Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Komeze kugira amashami nziza.